hariho nk'uyu ngo ni Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes Arsenal yari imaze igihe kirekire imwifuza, ikagaragaza ubushake yewe ikanatanga na bid y'amafaranga nyine ubona ko akwiye iyatanga mu ikipe ya Newcastle United. Gusa rero ahantu ikibazo kiri, ikipe ya Newcastle irasa naho yo kugurisha kwayo ni ikipe igurisha bigoranye. Newcastle iba ikeneye ngo uzane amafaranga mutiriwe mujya kunegosiya, niwo mukinnyi imwifuzo miliyoni 100 uhita uzifata uzitware. Newcastle igurisha nk'abakire. Urabona umukire iyo arimo kugurisha ikintu cye ntabwo ajya yinginga, aravuga ati kigure cyangwa se ukihorere. Newcastle ni gutyo rero yimereye. Ikipe ya Arsenal yari maze iminsi yifuza Bruno Guimaraes, bibona yuko kandi isaha iyo ari yose yamutwara. Yabanje gutanga bid za miliyoni 55. Nyuma yaho iza gutekereza uburyo yatanga miliyoni 65. Ikipe ya Newcastle iravuga iti ni miliyoni 85. Arsenal itekereje kujyana 75. Ikipe ya Newcastle iti ni miliyoni 100 z'amapawundi. Ukibaza ngo ku myaka 28 kuri Bruno Guimaraes, uyu munya-Brazil wifuza kuba yava muri iyi kipe, nta mafaranga yaba amukwiriye. Murabizi Arsenal nyuma yo kubura Morgan Rogers, hari n'amakuru ngiye kuba nabaha kuri Morgan Rogers ku muntu tubuze gusozanya ikiganiro utaza gucikanwa, amakuru mutari muzi kuri Morgan Rogers. Kuri Arsenal, kuri Bruno Guimaraes, Arsenal ngo irimo iragerageza uburyo bwayo bwa nyuma. Murabizi ku munsi w'ejo yatangiye imyitozo. Gutangira imyitozo ku itariki 25 Arsenal yateguye umukino wa gishuti izakinana na Norwich. Ni umukino uzabera inyuma y'amarido, niba ari gutyo nabivuga. Ni umukino nyine tutazareba ngo byagenze gute, wenda kubikora nko mu bitangazamakuru. Ni umukino bakina rimwe na rimwe abari hafi ya Arsenal, abanyamakuru bakorera Arsenal ni baba bahari nyine, babandi bafata amashusho ya photographe nyine. Ni umukino uzabera nyine nyuma y'amarido, reka tubivuge muri ubwo buryo. Uzaba ku itariki 25, ubwo ni ku munsi wo kuwa gatandatu. So Arsenal ikifuza iti kuri uwo mukino byaba byiza hagize abakinnyi noneho twerekana ku myitozo, barimo Christos Zolis, barimo uyu munyezamu Mesiria, barimo n'abandi bagiye batandukanye Arsenal yaba yasinyishije. Bakavuga ati kuri Bruno Guimaraes ni umusore mwiza, ni umusore ufite imbaraga, ni umusore ufite physique, ni umusore nyine ubona ko physically ni umusore nyine kabisa ubona ko afite n'igihagararo cyiza witwa Bruno Guimaraes. Arsenal bagerageza uburyo bwayo bwa nyuma kugira ngo irebe ko yanegosiya na Newcastle, Arsenal umukinnyi mutware. Gusa Arsenal yavuze iti biramutse bidakunze, kuko no ku munsi w'ejo twabigarutseho, Arsenal biramutse bidakunze, kuko ndabona iyi deal ya Bruno Guimaraes ishobora kuza kwanga nk'uko ya Morgan Rogers yanze. So ko Arsenal yari ifite ikibazo wenda cyo kuvuga ngo ntabwo ishaka umukinnyi, oya, ahubwo hari ukuntu ikipe ikwiryaho kubera ko ibizi ko watwaye igikombe cya shampiyona ibikuziho amafaranga. Iremera rero umukinnyi ikamutanga ahandi cyangwa se ikamugumanaho kugira ngo imuguye ku mafaranga wenda yifuza, aho kugira ngo imuguye ku mafaranga itifuza yamureka akajya ahandi. Ikindi kandi Arsenal bayifitiye ishyari mu gihugu cy'Ubwongereza, nta kipe nyine yumva yakongera kuyiha umukinnyi ngo iyihe umukinnyi ukomeye, niba ari gutyo nabivuga. Aya makipe Man City ishobora gutwara Champions League, atwara Premier League, ikipe ikemereka kugurisha umukinnyi, ariko Arsenal sinzi impamvu pe. Gusa Arsenal bageze uburyo bwayo bwa nyuma, nibidakunda imaze kwerekeza amaso kuri Alex Scott. Reka tumwerekezeho. Alex Scott, uyu muhungu nk'uko Ben Jacobs yabitangaje, yamaze kwanga new contract cyangwa se yamaze kwanga ibiganiro bigamije kumwongera amasezerano mu ikipe ya AFC Bournemouth. AFC Bournemouth yo ku bwayo ngo ntabwo yifuza kumugurisha, ngo ntabwo igurisha nyine, ngo ntabwo imugurisha kuri miliyoni 80 z'amapawundi, ngo ntabwo yakifuza kumurekura. Nko kujya murekure kuri miliyoni 80 z'amapawundi byaruta ikamugumana, ikamwongera amasezerano. Urabona ko ari umuntu ushaka kuzabaha agaciro, cyangwa se ushaka kuzabongera nyine agaciro mu myaka iri imbere, akaba yagurwa za miliyoni 120, kuko Bournemouth irabireba ikavuga iti niba Elliot Anderson yagurwa miliyoni 120, Morgan Rogers akagurwa ayo mafaranga, why not we bataduha miliyoni 100?
uyu muhungu najyaga mwibutse yuko afite amasezerano azamugeza muri 2028. Manchester United, Arsenal, Manchester City ndetse n'ikipe ya Chelsea zose ziramwifuza, ariko ikipe ya FC Bournemouth yaravuze iti twebwe ntabwo tugurisha. Uyu muhungu bamuporopoje amasezerano mashyashya mu kwezi kwa gatatu muri mwaka turimo, arabyanga, aravuga ati reka tubane dusoze sezo none. Kugeza aka kanya yamaze kwanga ibiganiro bigamije kumwongera amasezerano. Alex Scott, ikipe ya Arsenal ngo iri tayari kuba yamwongera muri mediane yayo. Abantu benshi twerwa tuvuga kuri Arsenal, ariko nanone twese nk'abafana ba Arsenal, cyane cyane nanjye ndimo, ntabwo tuyobewe aho Arsenal ifite inenge. Aho Arsenal ifite inenge ntabwo ari hagati mu kibuga, kuko ifitemo n'abakinnyi benshi, na Christian Norgard wamuha n'uwo mwaka umwe akawukina. Bibaye byiza ukongeramo umukinnyi hagati mu kibuga, it's okay, nta ribi, ariko gufata ibifaranga ukabirunda hagati mu kibuga byaruta ukazana abakinnyi babiri bahenze, niyo bamara $300,000 ukubaka atake yawe. Nzi neza yuko Arsenal ikomeye kuri atake, nta n'ikipe yayivogera kuzagiza kuyataka ngo iteshe umutwe, kuko Arsenal kuyataka cyane byo bituma mediane yayo icika imbaraga. Nuvuga ngo niba yose mediane isubiye inyuma gufasha defense, birumvikana nyine intenge ziragaragara. Ariko iyi kipe ifite umwuka mwiza, yubacitse kuva ku izamu kugeza imbere, ikina umupira usukuye, irakudomina nta n'izindi imbaraga ikoresheje, ariko kongeramo n'abandi bakinyi n'ubundi uzakina bimwe wari usanzwe ukina muri uyu mwaka w'imikino ntacyo byaba bimaze. Ndavuga hagati mu kibuga, Arsenal ikeneye umuwinga mwiza, umuwinga hatari. Kugeza aka kanya iyo ugiye kureba nk'ibiganiro biba biri imbere cyane, bya biganiro nyine biba birimbanije, ubona ko biba bigamije kureba abakinnyi hagati mu kibuga, bakina hagati mu kibuga n'abadefanseri. Ni Ezri Konsa, ni Alex Scott, ni Bruno Guimaraes, ni Manu Kone, ni John Stones. Nyine baha abakinnyi ubona ko n'ubundi ikipe itabafite yakomeza ikabaho. None se ubu reka mubaze mufana wa Arsenal, kongeramo wenda umukinnyi, squad nyine igakomeza ikaba nini, kugira ngo ntuzahore n'ikibazo cya squad ntoya, ni byiza. Ariko se mu bakinnyi Arsenal ifite muri uyu mwaka w'imikino, mwabonaga Arsenal irwaye muri defense, Arsenal irwaye hagati mu kibuga, ese Arsenal wabonaga irwaye he? Ushaka kunyandikira muri comment, kubera ko iyo ugiye kuranga nk'abakinnyi Arsenal yifuza n'amafaranga nyine babifuzamo, Arsenal irimo irahuzagurika ku isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi. Twese ntabwo tuyobewe, urimo kubyirukankamo yitwa Andrea Berta, kandi turamuzi ku migurire ye. Iyo agiye kugura aragura, iyo anegosiye aranegosiye. We araza akanegosiya n'abakinnyi 15, yajya kugura akaguramo abakinnyi 8, niko tumuzi. Anegosiya na 15 akaguramo 8, bivuze ko mu bakinnyi 15 iyo aguzemo 8, abandi 7 hari igihe usanga nka 3 baba mupepuye babatwaye, cyangwa se abandi agasanga batari kuri level, abandi agasanga barahenze. Mu bakinnyi 8 rero Arsenal n'ubundi ntabwo igomba kugura aba average players. Arsenal ntabwo igomba kugura aba average players. Christian Norgard ni average players, Eberechi Eze ni average players, Martin Zubimendi ntabwo ari average players. Uwo nguwo it's okay. Victor Gyökeres ntabwo ari average players. Christian Mosquera ni average players. Ari nyine mu bakinnyi batari babi, batari na beza cyane, nyine ku buryo bavuga ngo ni umukinnyi nkakora bavuga ba Michael Olise, kuko ufashe Michael Olise na Bukayo Saka ushobora kuba wabashyira wenda kuri world class winger, ndetse ukanafatana ba Noni Madueke ukaba wavuga ati ni ba average wingers, aba winga nyine baciriritse. So hari n'abakinnyi baba wifuza mu ikipe. Niba ushaka kugira ngo ikipe ikomere, ugomba kuba ufite nyine buri mwanya ufiteho umuprofesa mu byo akora. Gabriel Saliba naba profesa mu byo bakora, Jonathan Timber ni umupro mu byo akora, ariko hasigaye ku nimero 3 ugashaka kuri Carafiori na Pierre Nkapi ugashaka ngo ninde mupro. Ibyo tuzabireba sezitaha. Mwizamu David Raya ni umupro, Declan Rice ni umuprofessionnel bya hatari, Martin Zubimendi nuko. Noneho wagera kuri Eberechi Eze nawe karimo, ariko kubera ko adahabwa iminota ntabwo twamwita umupro. Martin Odegaard burya ni umupro nawe, niko nabivuga, kuko ni umutekinisiye nyine turamuzi, aho yatangiranye na Arsenal turahazi.
Victor Gyokeres ni umupro, Bukayo Saka nawe ni umupro ariko nanone udahozaho. Gabriel Martinelli ni average. So wareba abakinnyi bose bari average mu ikipe ya Arsenal bakeneye gusimbuzwa. Martinelli zana Vinicius, zana Kvaratskhelia, kuko nugenda ukazana n'ubundi Desiré nta kibazo, it's okay, ariko nuzana Bradley Barcola, nuzana Neco Williams n'ubundi still bizajya nyine bisaba yuko ugira ibindi bintu umwumvisha. Ariko uzanye Kvaratskhelia twese turamuzi, uzanye Vinicius Junior kandi adahari ku isoko, ni hot cake, arahari, arifuzwa. Iyo ugize amahirwe umukinnyi nk'uwo nguwo ukavuga uti reka nanjye ndi Arsenal, reka nikamate $150 nzishyure, ni ukuvuga ngo uwishyuye $150 hari icyo waba urushije. Man City yishyuye $120 kuri Elliot Henderson, kandi Man City yazishyuye Elliot Henderson isanzwe ifite abandi. Kuri Arsenal uburyo irimo kugenda igura abakinnyi ba Christos Zoris, mbona ntabwo irinjira muri za $300,000. Birasa naho irimo gukoresha amafaranga irimo kugurisha muri ba Trossard ndetse n'imishahara yabo bari kuzahembwa, ni gutyo mbivuga. Naho ubundi gufata za $300,000, mbona Arsenal igiye kuba yakora ikintu kiremereye cyane ku buryo ishobora kujya ku isoko ikavuga iti ni Vinicius Junior ni $5 turaryishyura. Ariko nujya muri Atletico Madrid ugafata $80 z'amapawundi ukazishyura Atletico Bilbao kwa Neco Williams, n'ubundi naho yaba ataniye na Martinelli. Azi umupira yego, ariko umukinnyi kwa yapafominga muri match imwe ntabwo bihita bikwemeza yuko nyine ari umukinnyi wagenderaho sezo igira imikino 38, akubitira n'imikino ya Champions League hafi imikino 60 muri sezo ugendera ku muwinga nka Neco Williams, ntabwo byakunda. Noneho afitemo akantu ko kugira imvune. Iyo tuvuze nyine abakinnyi b'abapro ni wa wundi ukora ibintu by'umwuga atazana ibintu by'ubuginga nyine tu, niba ari gutyo nabivuga. Dikarase nta mikino aba afite ari mu kibuga, aba focusinga ku kirenge cye n'umupira, arahumeka agahumeka umupira, urumva, yahumeka agahumeka koroneri, yahumeka agahumeka set pieces. Declan Rice, Gabriel no wa mukinnyi uri mu kibuga abona afite ishyaka. Abo ngabo nibo Arsenal itarimo kubona. Bukayo Saka aracenga yakinjira box yarekura ishoti ryakubita poto, habe no kuzamura amaboko ngo ahagurutse abafana, wapi. Abo bantu nibo Arsenal ikeneye, wa wundi uri ku ikipe kavuga uti ndamukumbuye kuba atari mu kibuga. Niyo mpamvu Odegaard ngiye mukunda agira gutya Arsenal gukora nk'akantu k'akamanyeri nyine, ukuntu arekora nk'ishoti ryakubita poto rikagaruka ukaja hanze, Odegaard agatahagurutsa abafana, akatangira guhagurutsa abafana. Gabriel Martinelli Gabriel Magalhaes mono gata bro, ugasanga nyine umutipe araje aravuze ati ukabona umutipe nyine afite ishyaka, buri muntu wese urimo kureba match akumva araryohewe. Naho ubundi Arsenal ikeneye kuzana babakinnyi mbisubiremo babakinnyi uvuga uti byibuze uyu ngo aramutse adahari uyu nguyu yakina. Nk'ubu ngubu uramutse uzanye Bruno Guimaraes ukavuga uti Declan Rice adahari Bruno Guimaraes yakina, aho ngaho nakumva. Ariko ntabwo uzagenda ngo umbwire ngo usinyishije Christos Zoris nurangiza ngo umbwire ngo uracare kuri Neco Williams. Ibyo bintu ntabwo bihura pe, ibyo bintu ntabwo bihura. Christos Zoris wamusinyisha ku mafaranga makeya nk'atara yawe ejo hazaza, ku myaka 24 yatera sezo imwe agaperforminga wenda biciriritse bitari cyane ariko bitari nabi, ubutaha akazaperforminga neza ku myaka 25. Ya aho ngo ni sawa. Noneho genda uzane Vinicius Junior mushyire mu ikipe ku buryo umuntu muzajya guhura ku kibuga Emirates azaza akazajya areba umutipe ku buryo uzajya ureba umukinnyi ukikanga yambaye nimero 11 mu mugongo. Ntekereza ko Arsenal kugira ngo isinyishe Vinicius Junior nuko igomba kubanza kugurisha Gabriel Martinelli, niko mbitekereza, kuko ba Vinicius Junior ni babakinnyi hagati ya nimero 11 na nimero 7 abayifuzamo imwe. Ndavuga abo bene aba bakinnyi abayifuzamo imwe rwose, cyangwa se nimero 17. Ariko nka Vini kubera ko aba yasanzwe yambara 7 ajaza muri Arsenal agasanga Bukayo Saka yambara yego itsoke ni sawa, ariko nanone atambaye 7 Vinicius Junior yakambara 11, kandi nabwo yayambara
ntabwo yayambara n'ubundi St Martin niwe uyambara, bivuze ko Martin byamusaba kumanza bakamugurisha agasohoka akigendera. Iyo ni ikipe ya Arsenal twanayiganiraho byinshi birenze kuko turi abafana bayo. Ubundi njyewe nk'umuhungu Nyagatare iyo ndyamye ndota Arsenal, iyo ndyamye ndota Arsenal nakanguka nkayitike. Ni ukuvuga ngo njyewe ubundi iyo nkoze akazi kanjye nkagasoza ibiceri bikinjira, igisigaye ikintu kinshimisha ubundi sinjya njya mu kabari, sinjya njya hehe, ikintu kinshimisha ni igihe ndimo kureba umupira cyangwa se match ya Arsenal. Hari n'igihe njyewe mfata umwanya nkavuga ati nkeneye kongera kureba match ya Man City na Arsenal yose nkayireba, nkagenda nkayidownloadinga nkayishyira kuri flash, naza kuyishyira kuri flash nkayishyira muri televiziyo, nkiyicarira niturije nifite agakawa ndimo kwinywera ngo n'umufana wa Gunners. Nuko nyine tuba tutari abakire bana tujye ku bibuga, tujye kwenjoyinga, tujye ku mazi tubigaragaze, ariko wenda bizaza. Ubundi rero njyewe ku bwanjye ku bwanjye nk'umufana wa Arsenal umuhungu Nyagatare, if Arsenal has 1 million fans, them I am one of them. If Arsenal has 5 fans, them I am one of them. If Arsenal has 1 fan, them I am that one. If Arsenal has no fans, that means I'm dying. If the world is against Arsenal, them I'm against the world. Gunners for life. Uwo ni umuhungu Nyagatare guys. Ikipe ya Arsenal man. Iyo bigeze kuri Arsenal ntanakwica. Kandi subscribe, turaza kwigarukira mu kanya twongere twiganire, turaza kuza tuganire ku bandi bakinnyi barimo ba Manukone, barimo na Morgan Rogers. Nabijeje kumuganira ariko iminota irantwaye, ntabwo ushaka ikiganiro kiba kirekire kirambirana. Morgan Rogers hari ibyo mutazi tutamenye, burya iyo tuza kubimenya ntabwo twari kwirirwa tuvuga aya magambo yose, ntabwo twari kuzavuga ari amagambo twavuze mu biganiro byashize, ariko hari ibyo tutari tuzi kuri Morgan Rogers. Burya ikibazo ntabwo ari Morgan Rogers. Turaza kubigaruka mu kindi kiganiro, kandi subscribe kugira ngo utaza gucikana.